Hallelujah, hallelujah, twenye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro cyacu hanurira umunsi wa uyu munsi turagendera mu kuva 23 umurongo wa 28. Ijambo ry'Imana tubwira ngo nzohereza amavubi akujya imbere yirukana abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe. Hallelujah, amen. Imana yacu himbazwe, uyu munsi turirukana abahivi dukoresheje amavubi y'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wa munsi urumunsi udasanzwe. Haleluya, aho Uwiteka yohereje amavubi imbere yanjye akagenda akarimbura abahivi. Abahivi ni imyuka yonona, imyuka yonona umugisha wanjye. Uwiteka uyu munsi ayisutsemo amavubi yakumuriro. Haleluya, amavubi y'Uwiteka arimbuye imyuka yonona umugisha wanjye. Abahivi ni imyuka yangiza amahirwe yanjye, yangiza ibyo nari nimaze kugera. Haleluya, uyu munsi numunsi udasanzwe, aho Uwiteka yohereje amavubi ye yakumuriro akamenagura imyuka yangiza yonona, imyuka y'abahivi. Haleluya, uyu munsi numunsi udasanzwe, aho Uwiteka arekuye amavubi ye yakumuriro. Haleluya, akamenagura abahivi. Abahivi ni imyuka isahura, ihera mu mizi ikarandura igakubita hasi icyo umuntu yaramaze kubaka. Haleluya, uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka arekuye amavubi yakumuriro akagenda menagura abahivi. Ni imyuka, haleluya, yari yajyaga isenya icyo nubatse. Uyu munsi Uwiteka ari kurwana intambara akoresheje amavubi ye. Haleluya, aramenagura abahivi, aramenagura iyo minyuka yajyaga isenya ibyo nubatse. Haleluya, uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Wa munsi we urumunsi w'intambara, Uwiteka akoze intambara anwanirira, aramenagura iminyuka yonona, aramenagura imyuka yangiza, aramenagura iminyuka igisenya ibyo nubatse, aramenagura imyuka imunga ibyanjye ugasanga mbayeho ntanezerewe. Ni imyuka bibira yise ngo ni abahivi. Amavubi y'Uwiteka aranyanyagiye isaha ku yindi, aramenagura ibyari byampaguruke, aramenagura abahivi, aramenagura imyuka yonona yangiza. Aho ikomoka simpitayeho, icyo niteho no kuwiteka aneturiye, arwanya intambara, aneshereje, arekuye amavubi ye kugira ngo arwane intambara, maze njyewe nsigare mbyina intsinzi. Uyu ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ngaruriye ubutsinzi mu izina rya Yesu, amen.